shaga chiro na guru tiro busa nonuraje ubonye minsi ya miriye nonuraje yesinyi gukeneye nabonye umwiye hello baby girl uja wibuka imisi mibira za pati nyizi kasa ubu singiri mu myamaso narahumutse twadukeya wampaga ubu naraturenze uribu kuko wansize tagira nicyo kwikora na cyagiciri twapfaga ubu narakigwije washatse kamunane uziko na nigare uromangana none dore ugarutse bukare ubu nabonye umwari mwiza nkwiye kandi nkwiye utita kuri pesa utanareba ibya mirenge genda mva mu maso icyaha cyari gatozi ntibyaje gutyo nk'inzozi Agaciro narwo rugira ubusa nonuraje ubonye iminsi ya miriye nonuraje yesinyi gukeneye nabonye umwiye Buti misi ba myinshi ni kwigahimwa n'umwe ntiwiyumvishaga ko nzahindurirwa amateka umwanya naguhaye burya ntago wari uwawe kanura neza undebe burya ninjye wakuririye nakakubabariye ariko nta n'ibyo ukwiye wigize agatebo ngaho emera uriyore namanga kumvura bize ntiyatinze no kubona iyi nkuru nguhaye uzayisangize n'abandi batita ku rukundo bakareba ibya mirenge ubu nabonye umwari mwiza nkwiye kandi nkwiye utita ku by'ipesa utanareba ibya mirenge genda mva mu maso icyaha cyari gatozi ntibyaje gutyo nk'inzozi I'm Leo.